Nkunda nimba kumbabarira byakunaniye, dore uzengurutse imikoko yose, wavuze ko ubundi uje kundeza hano. Heza. Nta kintu na Heza. kimwe wakora ngo njye nkubabarire. Sinaba n'abaturage barahari. Nimba Dominiko wanjye yarashinye Cesar wowe akamukubita umusu wa gege, ni njyewe ugiye kubizira. Mana we, Sezara wanjye n'izina ry'Imana, naramuka yaramuteye inda muzamurera. Aho baba barahuriye ninde uhazi? Ugize Ninde uzi ibyiza Ibyo se by'aya birande? matungo? Njyewe nimba ndagira ihene Sha, ibyo Oya, turabivugana naho wino, mudugudu. Ngwino wicare. Mudugudu. Si nguriya, si nguriya, si nguriya. No kugenda biri kumunanira Oya, si kubera ko nguriya. mwari akamena. Oya, mudugu, mwiriwe. Nirirwa nirirwa se mwabyemeye? Ugize ngo Mwe mwakwiye kubungabunga umutekano, mwe muri guteza umutekano muke mu mudugudu wawe. God have mercy upon us. Ubu nta soni mufite, nta soni mufite, ahubwo noneho Eh? God have mercy Ahubwo upon aho us. bigera ndabona muri buze kunkubitira iwanjye. Ubwenge buke gusa. Mwicara aho ngaho. Ngo ngwiki? Twicare kandi twicaye kare, kuko nawe banza utagira ubwenge. Kukubwira ngo izo miliyoni zimwoherereze none ari kuzishaka, yongere kumpamagara ngiye mu nama. Abasazi babi cyane babaho. Komere. Komera, komera ikiso wari ukiriye nkawe. Aho narindi harakureba. Oya, mudugu, nimba mwateguye inama mukaba mwashyizeho saa 9, ni gute abantu nk'aba ngaba baza batinze kweri? Iminota umwe ndengejeho ni ikibazo? Wowe wageze mbere ukoze iki? Koze iki se? Ntabwo bamaze ku Umutwe mubi ngwa. Oya, batubwiye, bamaze kutubwira ibyo batubwiye, urabizi. Abwirwa inkuru mbi arabisubiramo cyangwa abireka. Nawe ujya ugabanya amagambo kugira Ziba n'umusatsi mubi. Wagara agasohoka, ndongera kumva hari uri kuvuga. Are you Nirirwa playing? nirirwa iki? What type of play? Ndongera kumva hari uri kuvuga, indimi zanyu ndazikata. Muceceke tuvuge ibyatuzanye hano, dukemure ibibazo. Nimba ari Rudoviko na nande hariya numvise? Na Sezari. Cesar. Ntabwo ari Rudoviko, ni Dominiko. Dominico, okay, ziba. Dominico na Cesar, nimba ari byo bakoze batumvikanyeho, muceceke tugire ute? Dukemure iki kibazo, dukemure ikiwate. Ikibazo. Sawa. Hoya namwe mibara, murabyumva ute? Murabyumva ute? Ndeba nk'ubu ngubu umudugudu yateguye inama, sibyo? Tumaze amasaha hafi 3 nta kintu aratubwira. Kunda nawe yaje kurega ibyo arega, ntari kugira ngo avuge basi dutahe. Mubare mubwire no turabigenza ute? Mudugu, wumva uburyo iki kintu cyasaze? Uragira ntiharaze ijambo se? Ibyo kivuga mwebwe muramushyigikiye? Ko bajya bavuga ko umugabo ahorana ijambo, ni mpaka bariguhe. Ahangaha turi kwa mudugudu, ndavuze mwese muceceke, mvuga atari iwanjye. Niwe mudugudu, niwe mudugudu cyane, niwe mudugudu, ko nta magambo aba Mudugudu wadufashije. Mureke ijambo tuhereze Ubundi mudugudu mudugu, wanjye. iki gihaza wakidukuye imbere. Kwe, ni ukuvuga ngo sibyo, reka njye nawe dufitanye ikibazo tugire ibyo tuganira, sibyo? Mudugu, njye mbabarira umugire, nkora iki? Nkora iki? Nicara hasi basi kugira mugeme. Niko. Ariko rwagwajya ureka guteza ubwega ku mubiri wacu. Ubu tuzaza dukora inama ruwo tuje kwigaho buri gihe. Ese ubundi mubona kitarasaze iki ngiki? Nawe nta muvuga. Ariko mudugudu wazamwirukanye mu mudugudu wacu. Kiyawe nduhomvomvwa. Umwana nanjye arahomvomvwa. What type of play is this? Kuvuga ku burenganzira bwawe se n'umutwe mubi. Ijambo ni iryawe, vuga. Kwanza navuze ngo mwese ni muzibe. Ariko ngewe ikibazo kijya kinyica ni iki ngiki: ni gute abantu b'abagabo tugiye kuziba? Kagaburirwa ibisiga, ziba. Oya mudugu, nawe Jesus. basi nawe wakuvuze. Ziba. Noneho mumbariye mumbwire, turi abagabo bafite ubwanwa, mudugudu ari kugira ngo avuge, twamusubiza ngo ziba, ziba, ziba. Mudugu, turakwiyamye mada. Nako mudugu, turakwiyamye. Kuri kubashira mu bwinshi, we nande mu mwiyamye? Njye n'ufite ikibazo turakwiyamye. Wowe nande? Njye njyenyine ndakwiyamye. Ari uko wabaye igihaza. Ese cyari uri kubona ibibazo by'abagabo biri buze gukemuka? Ahubwo njye ndi kwibaza, ni abasaza cyangwa n'abantu bazima? Ahajya numiwe. Ngo umusi wa Jojo, ngo Rodoviko, ngo na Dominiko, ngo ni abasazi, ni abasazi. Mudugudu Abantu afite b'injijwa baracyabaho b'abagabo. ibibazo. Bareke twumve icyabazanye. Mudugudu wenda niwe ubizi. Ni numiwe. Namwe mumbariye mumbwire, muri kuvuga ngo ni twe tujajwe, ahubwo nimwe mujajwe, muri kuvuga ibicyaha inyuma. Wakuri iki kibazo cyakuzanye katureka. Mudugu. Reka mbwire Satan, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Nkubwira umunwa wawe uzawuzi. Mbese basi nta nubwo Jesus. Nyakwa mudugudu. Mumbwire ikibazo kimwe, ikibazo murabona kibuze gukemuka gute mu gihe mugifite amagambo angana gutyo? Ariko wari kuba wegeye inyuma Tuza. gato. Tuza dukemure ikibazo. Kandi wowe Gasongo, wowe ukabije no kuzana ubusambo muri uyu mudugudu wawe. Waramfashe ndi Kubyumva. Gasongo, gabanya amagambo. Impamvu ndi kumubwira yegera inyuma, aka kagote ke kari kuvamo agahuye. Igihe wahereye bo undi wongera kuvuga nawe araryikaye. Ni inkoni zijemo se? Wajya utanga amahoro mu mudugudu. Uyu ni mudugudu uri kuvuga, nawe ukasubiza. We wayatanze. Ahako kigira akavunga se, ubundi wabaye iki? Igikurikiyeho ni iki? Mama yangu. Dukemura ibibazo rwose, muyobozi. Gemu ishaisha. Harya yo ngo byagenze gute? Ariko kuki utavuga nk'umuntu? Bande ndakubaza, tubwira inda n'indakiye. Rero mudugudu, ukuntu byagenze, njyewe nari ndi kugabura Sezariya wanjye. Hanyuma biza kugenda gute? Uko byaje kugenda, abayobozi, nari ndimo ngabura Sezariya, ngiye kubona mbona Dominika aje yirukanka yuriye kuri Sezariya. Oya, ni ukuri kw'Imana, abayo mudugu, umbabarire umbwire nawe, sibyo? Nimba Sezariya wiwe atagiye yambara ikariso, Dominiko wanjye ibyo bintu yari kubireba yari yafashe umurere mubare, mubwire kiya yari kubireba yari yafashe umurere. Dominiko ni umuhungu wawe? Ni ukuvuga ngo Dominiko na Rudoviko ni abahungu banjye nkunda 100%. Noneho njyewe mbona Sezariya wanjye ntamukunda. Oya, ni ukuvuga ngo sinzi iyo baba bahuriye, sibyo? Kandi nimba abana bakundanye, reka babomorane, kababomorane. Njyewe ndakubwiza ukuri, nimba mana we. Ntacyo ufite cyo kuvuga, Gasongo, urabyumva? Ntacyo afite cyo kuvuga, ntuzareka. Umva abaturage rero mbabwire, nimba Dominiko wawe yarateye Sezariya wanjye inda, uzamurera. We, ni ukuvuga ngo rwose mudugu, umbabarire nawe tubwire ukuntu ubyumva. Njyewe urumva hari amakosa ndimo? Ariko na n'ubu nubwo mukomeje gutongana aha ngaha, ntabwo ndamenya ikibazo ufise. Ufise ikihe kibazo? Ihene yawe kuri kunya mu mbuga yanjye mwazanye n'ihene yaje kuburana, cyangwa ngo Dominiko Rudoviko, uwo Rudoviko ninde ko nkeneye kumumenya? Dominiko ninde? Buretse, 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 buretse. Uretse wowe ufite ikibazo hano. Reba none naje aha, niko tujya gutura, twatuye umudugudu w'umunyarwanda. None ufise ikihe kibazo? Ibyo birimi bya Fernando uri kwivugishwa hano wabikuye? Niba uri umutekamitwe ubivuge. Nawe nakubwira ati icara hariya. Bande ndakubaza. Twe twakuriye muri Kongo. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Turacyakomeje. Icyo kibazo ni ikihe? Rwose bababazi nyine, nk'uko natangiye mbibabwira, nari ndi kugabura Sezariya, nuko Dominika araza amujya hejuru, nkaba mfite amakenga y'uko Dominika ashobora kuba yarateye Sezariya inda. Mana yanjye we! Bivuze ngo? Ndavuze ngo ingofero yawe yari iguye. Ariko ubundi wahereye kare uvuga ngo Rudoviko na Dominiko ngo bafashe Sezariya ku ngufu. Uwo Sezariya nabo ba Rudoviko na Dominiko bari hehe? Ariko kunda ko muri ibi bigoryi, igihe mwahereye muvuga Dominiko na Cesariya, mwabazanye tukababona. Ntibabazane ariko tubarebe igihe mwahereye mubavuga. Kuva saa 8 nicaye ngaha kugera saa 11. Tuba dufite ibindi twataye. Okay, mugani uwo Rudoviko nande harya? Na Cesariya. Rudoviko na Dominiko na Cesariya, mubazana rero tubabone, kuko nigeze kumva munavuga ngo Cesariya ngo yagize, ashobora kuba yaragize ute? Yaratewe inda. Sawa, mubazane rero tubabone. Erega muyobozi, uwo Sezariya twavugaga. Rwaga, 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 umuhungu wawe ataba yakoze amahano, ihene. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Umudugudu wanjye none waba ugeze ku rwego rwo hejuru, nta soni, imbuzi. Rwose mudugu, uyu Sezariya mubona hano ntabwo ari njye wamutikuye. Ni ukuvuga ngo mfite imbuzi yanjye nizera yayise Dominiko, niwe yamutikuye. Rwaga, rwaga, babivuze ukuri, bavuze ko imfura igenda nka se, ariko aho bigeze amatungo asigaye atera ikirenge mu cya ba shebuja. Kandi rwaga, ndabyibutse, baherutse kugufatira ku mukobwa w'abandi. Kanyemo uwo bamfatiyeho, bamumfatiyeho kera, narikosoye. Reka sha, ejo ntabwo bagufashe. Mubyumve ababozi, none dore nabwo nawe arashaka kongezamo. Jesus, Jesus, Jesus. Ahubwo nkurikije ukuntu ikibazo nacyumvise, izo hene zagiye gusambana zabyumvikanyeho, kandi nimba zitabyumvikanyeho, ndumva hagakwiye kubaho ubwumvikane hagati yanyu. Izo hene mukagira gute? Mukazizana, tukagira ute? Jesus. Tukazisabira, siko mubyumva? Mu rwego rwo kugira ngo ubutaha nizongera gusambana, zizasambane binyuze mu mucyo. Ahubwo noneho ikiriho, tuzongere guhurira hano kwa kane tujya kuzisezerana. Game over.